Ndagusuhuje cyane wowe ukurikiye Pazama Media, nizere ko aho uri hose umeze neza. Irunga Longin, Irunga Longin ni umugabo wamamaye cyane muri filimi nyarwanda, akaba ari umwe mu bakomeye nyine muri runo ruganda rwa sinema nyarwanda. Uyu mugabo rero Irunga Longin yaje kugira gutya ashyira amafoto kuri Instagram, ashyira amafoto hanze yambitse impeta inkumi nziza cyane y'uburanga. Ni amafoto yakiriwe n'abatari bakeya ku mbuga nkoranyambaga, cyane ko uyu mugabo ari umwe mu bagize urutonde runini rw'abasitari benshi hano mu Rwanda bibazwaho, hibaza impamvu nyine batari gukora imiryango cyangwa se batari gushaka abagore. Uyu mugabo Irunga Longin rero yaje kugira gutya ajya kuri Instagram yiwe, aba ashyizeho amafoto meza cyane yateye ivi cyangwa se yambitse impeta umukunzi wiwe. Nubwo amazina y'iyi nkumi ataramenyekana, gusa nyine niko byagaragaye ni inkumi y'uburanga, dore ko amafoto yagiye hanze atamugaragaza cyane mu maso ngo abantu bamubone, ariko bamwe mu bazi kwitegereza nyine babonye ko ari inkumi nziza y'uburanga. Ibi byatanze ikimenyetso cyiza rero ko uyu mugabo yaba agiye kuva kuri urwo rutonde rw'abasitari benshi bo mu Rwanda hibazwa impamvu badashaka abagore. Uyu mugabo Irunga Longin yamamaye mu mafilimi menshi cyane atandukanye, gusa iyo twamumenyemo cyane ni nk'abamenya, ari naho yakuye iryo zina nyine rya Tukowote benshi tumuziho kugeza uyu munsi. Yakinnye cyane kandi muri filimi yitwa The Contract yo kwa Killaman, naho izo ni zimwe nyine muri filimi yagiye akinamo zitandukanye. Komeza ubane na Pazama Media kugira ngo ujye urushaho kumenya amakuru agezweho buri saha cyangwa se buri munsi, tugenda turushaho kukwupdatinga nyine bitewe n'aho isi igeze. Njye nitwa Moses, iyi ni Pazama Media.